Bimeze bite? Ubundi byo bite? Ubundi nako ubundi tujye kwiryamira no kurya tubyihorere. Ah, mama, ntabwo twabwiriwe. Ibyo si byo barabyiririrwa. Numvaga twajya kwiryamira, ndikumva mu Jose yagiye he ariko? Jose we yagiye he? Ari hariya haruguru mu rugo. Tanti, simbaye keza. Yesu we! Wabaye keza. Karate. Nuko nyiramwiza. Mwaramutse. Ishano rigushije waribonye? Mwaramutse neza. Ishano rigushije waribonye? Kanambara inkweto. Naramukanye igihe. Kanambara inkweto. Ko narigwishije. Ni karibu. Icara kwa tantine. Yicare hariya hirya. Ndacyarimo kumubwira. Aka abana banjye kuki ubabwira ngo bicare hasi, baricara hasi. Ariko nkubaze, amafaranga Nta ntebe turimo waguze. kuvugana ari hehe? Ariko amafaranga ye. Ugomba kuzana amafaranga. Yaje ntayazanye. Arayamba. N'ukuntu abagabo babuze. Ama amafaranga. N'ukuntu ababyeyi bacu bakudusigiye uri wenyine. Ngiye arampa Birarangiye. amafaranga. Agiye kukujyanira ubuntu. Noneho afite abana babiri, ngiye mbaga impamvu. Yaba aguhenze ndakabicuma. Afite abana babiri, ngiye ndi impamvu. Agomba kukwishyura. Ntabwo byavamo. Nareke tuyapagase. Turayapagaza se uyapagasiriza iwanyu? Nyapagasiriza nzajya njya guhingira 1000 njya mu itsinda. Nizigame 500, umwaka uzajya kurangira nta 100,000 mbonye ngo mbigure. Ntabwo ayo wayapagasiriza iwanyu. Ntabwo Wambaye wayapagasiriza utweto iwanyu. twiza. Ingo sha. Susohokeye he? Ndakubwira. Wamvanye umwinyahagura imbere. Urangira ugarutse. Ndakubwira. Ingo mama. Uncle, bye. Nushaka ugweyo. Arayajunguje aragiye. Nushaka ugweyo. Mundekere umwana yigendere. Undi se muri kumubuza kugenda kugira bigende bite? Ariko Ariko sheri, wazanye iki? Sheri, hari amavuta. Ariko ko ndikubuza ko hari amavuta ukanyihora bimeze Ariko bite? nkumbaza amavuta wazanye angahe? Nazanye angahe? Kugira ngo ube wambaza amavuta wowe wazanye N'ubu angahe? ndacyaramye. Waramishwa Uburyo nanjye. naje urakuzi. Ubu aka kanya uri kubona amafaranga Waje nahita wanizanye ariko waje wizanye. Nizanye se ubu napfuye kuva i Kigali ndaza ndaporopoza. None nari naguhamagaye. Ngera hano. Nari naguhamagaye. Utampamagaraza. Ngira agatelefone se. Ugira telefone? Wa mugabo we urananiye. Muhamagara na telefone ngira. Noneho ubwonko bwanjye n'ubwe Ariko birakominikana. ubundi sheri hari kubura iki mu bintu by'ukuri? Ndabarira. Ikirimo kubura. Reka nkwereke rero. Uyu munsi ni kuwa gatandatu, tujye mu isoko ujye kungurira ibintu. Ujyanayo nande? Nawe. Nanjye. Nyine tega amatwi manze. Tujyana nk'iki n'iki. Nyine buretse manze nkubwire. Nyine turajyana mu isoko nk'iki n'iki. Sheri wawe. Sheri wawe. Ujyana sheri wawe. Noneho nurangiza ugure ibitenge. Nurangiza Vuga utankoraho, mbabarira uvuga utankoraho. Rwose ntabwo nareka kugukoraho. Gusa nawe wareka gukora kuri sheri wawe. Noneho nindangiza urabona ndi imfubyi nta babyeyi ngira. Ubaga imfubyi. Ndasimbukira i Oya, Kigali. subiramo ako kantu, ubaga imfubyi. Ndi imfubyi. Ndasimbukira i Kigali mbwire muyomba niwe tubana nawe ndebe ko wenda yambona n'udufaranga duke ariko Kuki ibyo urabona oya, umva ikibazo. Umuntu washatse sinasubira i Kigali nambaye gutya Umva kandi bazi ko ikibazo, nashatse dore ahantu ikibazo nahamagaye. kiri. Kuki utabipanze utari wagera hano ngo ubanze umwaka amafaranga muyomba wawe ayaguhereze uyazane? Ni sibyo muri gahunda njye nari mbizi ko naje ukamfata ku ngufu nkahita mpaguma. Umugore w'abana babiri. Wamfashe ku ngufu nose umugore w'abana babiri, umugore w'abana umunani wo ntibamuhohotera ugira. Turamanutse tugeze mu rutoki amasegonda 3 ngo ndagufashe ku ngufu. Ubuturu Ngufashe bune. ku ngufu, ubuturu Mbese bune. bashiki bawe basanze bitabaye mu bintu by'ukuri. Byabaye. Nuko ahubwo ninjye wafashe ku ngufu. Yewe musaza we, reka nigendere. Reba, reba. Reka nigendere. Reba, reba. Ariko icyo nkubwiye cyo nataguha amafaranga. Wamvanye imbere bibiri. Umwirukane. Nataguha amafaranga umwirukane. Wamvanye imbere Reka ibi bintu. nigendere. Wamvanye imbere ibi Urugo bintu. rwanyu sinabivamo. Njyewe mvana imbere ibi bintu. Aha, hari Wamvanye imbere ibi kanjya bintu. kubishakira mu nzu uyu mugabo atanankubita. Mvana imbere ibi bintu. Nigendere uyu mugabo. Kuko byanze Ako se bikunze ubu urasubira iwanyu. tuzabana gutya ntabwo nasubirayo Ntabwo umukobwa wa twabana. nzamwita. Umukobwa wa nzamwita ngende. Naje nje tuza dushikame dushikamane. Ubwo hatuje nde? Uhingira 1000 nanjye mpingira 1000 nawe ibyo kuvuga ngo ni ingendo. Wapi kosa rero? Waraye umwidonda aho warangiza ngo ni ingendo ndagenda njya. Ariko nambaye ipantaro. Ninjye nawe. None reba unyambitse ikabutura se ubundi uri kunyambika ikabutura kubera iki? Nguriye ibitenge nambare nk'abandi bagore. Ntabwo muba muzi ibyabaye. Njyewe ntabwo nabyemera. Abarimo kumbwira ko ari bumpeze amafaranga, none ingegera iraje. Irambwira ngo tujye mu rutoki, nta n'icyo dukoze, ngo ndabikoze, ngo iraguma hano. Akunda ariko gahinda kagwirira abagabo, abagore bigaragara. Neza wari ugiye ubu uvuyeyo? Uvuyeyo. Ndetse nawe tujye tuvugisha ukuri, nawe ubizi, kuki utarimo kurya? Birakoze. Neza ibi ntabwo wabinanze muri aka kanya. Ibi ntacyo nabikoraho njyewe. Nta kintu wabikoraho. Ntacyo nabikoraho. None se ko ari wowe wamwikundiye? Niba ubundi ari mu rugo rwacu, niba ubona akunaniye, Mutesha umutwe nawe agende, mutesha umutwe agende. Ariko uzaza urampemba. Icyo cyo nzagishobora, uzajya urampemba. Umubaze isafuriya yazanye ikintu ahiye. Umubaze isafuriya yazanye ahiye, uyimubaze. Genda. Kumutesha umutwe. Genda, nanjye reka njye mu rutoki. Anje kumuzungaguza ibyo nabyo niko mugore waje kuba kwawe nta bikoresho uzanye koresha. Ariko siko nawe utatinze, reka nkubwire, urabona ndacyarana mu bintu by'ukuri, nimwihangane, wenda nihashira nk'iminsi 3 nanjye nzajya mu isoko njye kuzana ibyawe. Umugani yashingiwe washingirwa na ibikoresho byose. None ibyacu mama, ababyeyi bacu badusigiye, nibyo uri bukoresha? Urumva aribyo turi buguhe? Munyihanganire. Uzi ko n'igitanda warayeho ari cyo ababyeyi bacu? Ese ibyo njye mubibaze musaza wanyu, njye si byo ndabizi ko nagize ngo yanzanye iwe, narangiza nkasanga nabashiramo. Nta kibazo rwose, nimwihangane, ndi bubize, ndi bujye mu Kandi isoko. nutangurira amandazi, ntabwo nzajya nkufasha imirimo, icyo cyo ukimenye. Amarindazi? Nyina mwiza, nkusezeye hakiri kare, ntutangurire. Nzakugurira, humura.